Yes, shalom shalom bashuti banje bavandimwe mwese abo duhurira kuri social media zanjye, ndabashimiye ko twabanye uyu mwaka wa 2025 tukaba twinjiye muri 2026. Mbifurije amahoro y'Imana mu izina rya Yesu, kandi ndabasaba mbinginga kugira ngo Imana ibahe umugisha. Umwaka utaha wa 2026 tuzakomeze kubana mu buzima bwose. Ijambo ry'umunsi umwuka yamaye guhereza cyangwa kubwira abantu banje bavandimwe inshuti zanjye bankurikirana kuri TikTok, kuri channel yacu ya YouTube bose, ni ijambo riri muri Yeremiya ibice 31 murongo wa 4. Aravuga ngo nzongera kukubaka nawe uzaba wubakitse, wa mwari wa Isiraheli we, uzongera kugira amashako yawe kandi uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Iri ni ijambo Imana yamaye kuba harya umwaka. Bible iravuze ngo Uwiteka azongera kubaka 2026 kandi uzaba wubakitse, wa mwari wa Siyoni wa Isiraheli we, wa muvandimwe we twabanye, nshuti yanjye muvandimwe, ndakwaturaho umugisha w'umwaka 2026 dushima 25 Imana idukuyemo, ari kumva ko Uwiteka Imana ivugana nawe 2026. Iravuze ngo izakubaka, uzaba wubakitse. Imana izubaka umubiri wawe, Imana izubaka ubugingo bwawe, Imana izubaka umwuka wawe, Imana izubaka ubutunzi bwawe, Imana izubaka umuryango wawe, urubyaro rwawe, Imana izubaka ubwiza bwawe, Imana izubaka igikundiro cyawe, Imana izubaka icyubahiro cyawe. Imana izakubaka, nta cyuho kizongera kugaragara 2026 mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Imana izakubaka ngo nawe uzaba wubakitse. Nubwo abademoni bahaguruka, nubwo abantu bahaguruka, nubwo abanze bahaguruka, nubwo abagambanyi bahaguruka, buri kizaguhagurukira cyose kizasanga Uwiteka Imana yaramaze kubaka ubuzima bwawe, yaramaze kubaka ubugingo bwawe bwubakitse, yaramaze kubaka ibice byose by'ubuzima bwawe mu izina rya Yesu. 2026 Uwiteka kubake, ariyo tubura amasaha make kugira ngo twije 2026. Hari byinshi tuzaganira ku social media zacu, ariko biganisha ku butumwa bwiza, kuko ngiye biganiro byanjye byose biganisha ku butumwa bwiza. Ariko mwatuye ijambo ry'umugisha, mwatuye ijambo Uwiteka yamaye kwaturaho. Wowe wankurikiye kuva 2025 kugira irangira 2026, mwatuye ngo Uwiteka kubake, ube wubakitse mu izina rya Yesu. Uwiteka guhubwiza, Uwiteka gukorera ibitangaza. Hahandi wajegajeze 2025, aho umwanzi yakujegajeje, byaba ari mu murimo, byaba ari mu kazi, byaba ari mu mubiri wawe, byaba ari mu buzima bw'umwuka, byaba ari mu bugingo, byaba ari mu mirimo ukora, byaba ari mu rugo rwawe, byaba ari mu rubyaro rwawe, hahandi umwanzi yakoze akanyeganyeza, umwaka utaha aba ariho yubaka hubakike mu izina rya Yesu Kristo. Akubake, uhame, ushimangire. 2026 tuzayirangiza dushima Imana. Mbatuyeho umugisha, mbatuye kubaho kw'Imana mu izina rya Yesu. Mwami, ndagushima kubw'abana bawe, buri muntu wese wankurikiye, wese wakoze data buza subscribe, wese wabaye kuri TikTok, inshuti zanjye zose, views bose babanye nanjye, ndabaturaho umugisha, ndabaturaho kukubakika. Wubake Mwami, wubakike, wubake ubugingo bwabo, wubake umwuka wabo, wubake imibiri yabo, wubake urubyaro rwabo, wubake urugo rwabo, abakobwa bashingire, abahungu bubakire mu izina rya Yesu. Abo batsingu zikomeze Mwami, ukora ibitangaza ku buzima bwabo, bubake mu butunzi, bahinduka abakire, bahinduka abanyacyubahiro, bahinduka abanyagikundiro. 2026 bakire ibyo batigeze bakira 2025 mu izina rya Yesu. Reka ye kugira icyuho kiba mu buzima bwabo. Ndabaturaho umugisha, ndabaturaho kunesha. Tuzarangizanya umwaka tukiri hamwe nabo, tugishima izina ryawe, tukigendana, bafite ubuhamya, bafite amashimwe mu izina rya Yesu. Bakoreye ibitangaza kandi abasabiye ubambutse amasaha asigaye, twinjane 2026 dushima izina ryawe, ducelebratinga amezi 12, iminsi 365,
data wakoze ibitangaza kuri bo mu izina rya Yesu. N'amezi 12 ari imbere muri 2026, iminsi iri imbere 2026 ndabaturaho kubakwa nawe bubakike. Umuntu yakubaka agasenyuka nawe akagusenya, ariko Uwiteka iyo wubatse umuntu agasenyuka kandi ntakibasha kumusenya, kuko Imana ishobora byose. Ubakike mwami, mbasabiye kubakwa, mbasabiye kubana n'Imana, gukunda Imana, kugendana n'Imana mu izina rya Yesu. Uyu mwaka rero ndakwinginze, ndaguhamagaye ukomeze ku social media, dukomeze tubane kuri YouTube, ahangaha kuri TikTok, ahantu hose turi hamwe, kandi Imana iraza gukora ibitangaza ku buzima bwacu no ku buzima bwanyu. Yesu abaho umugisha, Yesu abagire neza, ndabakunda. Umwaka mushya muhire wa 2026, muhahe muronke, mwaguke plani zanyu zose mwaplaninze uyu mwaka 2026. Imana zubakike kandi muzigereho kandi muzishobore. Amahoro y'Imana akora ibitangaza, imishinga yanyu yose muyigere 100% mu izina rya Yesu rikomeye kandi isumba amazina yose. Amen. Ndabakunda, turi hamwe. Amahoro y'Imana abe muri mwebwe mu izina rya Yesu. Amen.